kumva mu nzira ibikisha kusugwa ikamye nk'itamba n'uko irasinzira wakiha wayiranguye wayiranguye wese wayiranguye kumane bagira kwanze tumuka kunda mahana wabaye zira nk'itamba cyane mana nani uko ko ukunda mahana uze mbabaro mbuje ukomane kuvamo nzira umva niba ushaka kucana umuceri cya umuceri ariko njye umuhinzi wese kuki wumva ko utamba ndetse ntabwo ureba ukuntu waha ibintu niba utwaye ibintu biramaze n'uko ibyo bintu bifiteho uruhare ibi bintu hano harimo ibintu byoroshye byamenye ibyo birakureba wawe ibyo birakureba Bikira akareka manzi mu rwabo bwa muzira ntawe nguhaye wa kandi uvuga wakiye hararugo aha hantu hagiye kubera intambara shumi yanjye hano hantu hagiye kubera intambara akwa kuko mugabo urumuri ngo bigire bigirangira ngo hari ntangira ngo hari ni tambo ndetse ni ibi babarange ntago najya kujya kwambuka iriya niba nawe ubishaka cyahari ubundi kuki nambereye mu nzira bawe None se ubungubu njye ntabwo ureba ko iyangere iyi ngiyi iyi nzira niyo nkunda nanjye gucamo umva twese turi mu mukono umwe ubwo depase ruguru nanjye depase hepfo twagiye umva ndakugonga ungonga cyangwa uri umusore ndakugonga n'uyu muzigo wowe ungonze nakwipfi ariko nguhaye inzira gute urave muzira cyangwa ntuve muzira urave muzira cyangwa ntuve muzira muraguhanira mu myaka y'abandi rero nkubwira wa mugabo uyu mugabo ngenge rero se umukire bawuguhaniramo mu gihe muhara ntabwo mwabuzaho wowe bite byawe uje gukiza cyangwa uje gukomeza ibintu ariko waduhaye inzira nshya cyane inzira mu ngiro ni tambo inzira se ubu uraca ubu nawe ubaye wa kane ushaka inzira none se ese umuhanda dore abaterera umva ngende bagonga abaterera banyura hano nta mikino ufite ngende bagonga Muramizire cyamwe. Oya ariko reka nge wa mugabo va munsi. Ntabitubira. Wa munsi rawa. Bakaba ubundi kuki ufite. Yesu. Wa kaka mu cyane. Dimwe. Timureba mu mugabo. Timureba. Timureba ibintu mu mugabo. Tuzahura. Tuzahura n'undi munsi. Tuzahura sha. Tuzahura. Timureba. Timureba ibintu mu nkore. Tuzahura sha. Tuzahura.